isi yose yabonye agakiza k'Imana yacu. Nimuririmbire Uhoraho indirimbo nshya, kuko yakoze ibintu by'agatangaza. Iryo ye ukuboko kwe gutagatifu byatumye atsinda. Uhoraho yagaragaje ugutsinda kwe mu maso y'amahanga, yibutse ubuntu bwe n'ubudahemuka bwe, agirira inzu ya Isiraheli. Imipaka yose y'isi yabonye ugutsinda kw'Imana yacu. Nimusingize Uhoraho ku isi hose, muvuze impundu kandi muririmbe. Nimucurangire Uhoraho ku nanga, unanga no mu majwi y'indirimbo, mu karumbeti no mu ijwi ry'impanda, nimusingize Umwami Uhoraho. Inyanja niyorome hamwe n'ibiyirimo, isi yose hamwe n'abayituye. Inzuzi nizikome mu mashyi, n'imisozi ivugirize impundu icyarimwe.